Mwana wa, njye nkwemeze nkuzanire umuntu wakwibye ibyawe. Mubyeyi wawe. Mwuzane umubone hariya. Nibyo dushaka. Wakana we, ndumva uri ufite ubuhakanyi Nibyo mu dushaka, gicumbi. nibyo dushaka. Ufite ubuhakanyi mu Abandi gicumbi. baganga Iyi ni imiti yanjye. Batajya bajyana abaganga. Hekenya mpite muhamagara uwakwibye byose. Ntukoreho, mira, hekenya mira nikamuhamagara yose, ubwo urahita Yose ndizera ko ariya naguha ariyo menshi, ariya ntabwo yananira. 85,500 asigaye. Yego. Urayampa nayo. Mubyeyi. Muhicaze mu gicumbi cyangwa ko ako kantu kakwibye nkazane. Kazane. Nkashike nkazane nkashyire hariya. Yego, Nkaza mva nkakarage nunasha nkakarage. Mbere yuko yapfa. Mana wakana. Mana we, birarenze amabyeri manini. Mana we. Murebe wa mwana wowe wanyishyuye yanjye. N'uyu. Ese muzehe, uyu muntu yari N'uyu mubyeyi. aturutse? N'uyu watwibye. N'uyu. N'uyu mubyeyi. None se urashidikanya ko wageze mu gicumbi cy'abakurambere? Ese muzehe, ubundi Ni icyizere nifitiye ko Nkwemeze se nkwereke ko wageze mu nyemeza waba gicumbi? unkoreye pe. Muzehe. None se ibyo ndi bugutegeka urabikora, mwana wanjye? Ndabikora, mubyeyi. Aka gahungu se kakugenda inyuma. Muzehe, ngende umunyamakuru. Akigize akavuge akantu Ngende umunyamakuru, ndagira ngo ndebe. Kagashanutse. Oya, se gushyanuka, muzehe. Icara, icara, rambya. Mwamara itaka, muzehe. Rambya. Reka n'umu Rambya. Kakana ni agashombotsi. Tubabarire. Urasuzugura wowe abakurambere. Kakana ni agashombotsi. Mwana wa, barakwibye, barakubabaje, barakubabaje, byarashe. Ndeba ngewe banyita muganga gakondo gakuta. Muhane se ndangize ubuzima bwe cyangwa Oya. mubabaye? Mubyeyi, nturangize ubuzima bwe. Mwabaye. Cyambere nuko mbonye ibyanjye. N'inzara ibayanyishe, n'inzara ibayanyishe. Shenga umutwe hamaho, urahava aruko jyewe mbitegetse. We mukobwa, mwana muto, we mukiri umwana w'iterambere ry'amashuri. Genda umutegeke icyo ushaka nawe, ibintu byawe, umva aguhe n'amafaranga watanze yose. Shinga umutwe. Ndavuga se ndajya ku ishuri nta gikoresho na kimwe, ndabigenza nte? Barabyibye, biribwe. Barabyibye, nta na kimwe basinye, n'amatelefoni byose baratwaye. Nibwo ngiye mu cyumba, hari agatelefone nabitse ko hari umuganga njya nkurikirana nyine, mbona agarura ibintu by'abandi, ndabatereka nanjye mwitabaze, ko sinahamagara ababyeyi aka kanya, ndabatereka mwitabaze nyemere ndebe ko babingarurira. Muganga muravugana? Umuganga turavuganye, anca 85,000. Ndamubwira ati: "Njye 85 aka kanya sinabibonye, ahubwo reka nguhereze 60, ngusigamo 25." Ese wari uyafite? Nari mfite 60. Yego. Mvuga ati mwitabaze ndebe ko abinkorera, ko 25 sinayabona, atamamagara umuntu akayantangira. Yego. Ugahita ambwira ati: "Wowe ndagusaba ifoto n'amazina yawe, nkurangira aho unsanga, ibintu byambikugaruriye." Ndangije ubwo nibwo mwitabaje, ubwo nanjye ubu ngubu ndimo ndajya kumureba, njye kureba ku gicumbi aho atuye. Hanyuma uhita umbwira ngo ninze ngo tujyane ngo turebe ibyo ari byo. Ni ukugira ngo turebe yuko uriya mubyeyi akora. None amazina n'amafoto yamuhaye kuri WhatsApp? Nayamuhaye. Nyuma yo kumuha amazina n'amafoto, urabwiye ko bajya kumufasha? Ko agiye kubingarura, umuntu wabijyanye ndi bumwibonere njye abinzanye. Nawe twagenda n'ikamyo yacu Umva. akayitwara. Tugenda rwose mu Urabazi se? Arimo arahandangira, ndahamenya uko yahandangiye kuri telefone, ndanamuhamagara, nimero ze ndazifite. Tugiye bamwe babatubuza, ushaka ujya kurya kuko wari uyifitiye sha. Abantu bajya barya umusoro w'abantu bakajya bajya kuyitaba nabo. Allô docteur, ni wa mukobwa waguhamagaye, nari ngeze kuri aka gahanda wandangiyemo k'igitaka. Ubu ngubu wahagarara wambwiye aho ngo usanga neza, ko ubu ngubu mbona nayobye, ndimo ndazamuka. Ikabengera. Nta gasungu. Ahantu hari inuza ipave. Gakorongori ashobora kuba ari ahangaha ngeze. Ni urugo rumeze gute? Ashobora kuba ari ibingibi, harimo n'igiti cya voka n'insina n'umwembe. Nahageze. Sawa. Ubuzi byibwe. Reka kurya udufaranga twawe twabifitiye. Oya, mbona abantu benshi bamukurikirana, hari ibyo agarura, niyo mpamvu nanjye mwitabaje ndebe. Nzi nanjye hari ibyo ndi bumwibarize numva ko atari byo ndimo. Ese uyu nguyu? Uraho. Yemwe. Muraho neza. Muraho mubyeyi. None bana banjye, ko ndeba mwabize ibyuya, murajya he? Tuvuye kure muzehe. Muvuye kure. Ni wa mwana waguhamagaraga twe turi kumwe. Banyita muganga gakondo gakuta. Gaki? Muganga gakondo gakuta. Muraho nimutegwe mukomere bana banjye. Muraho bana ba. None se ko ndeba mugenda, ndeba mufite ibintu bibiruka mu bana banjye bibababaje? Biratubabaje cyane. Birababaje, ariko se ko ndeba mumeze nk'abantu byibuze mwaba mwaribwe, ni ukuri cyangwa? Twibwe pe. Mwaribwe. None se bana banjye, ikibazo ariko ndareba nkasanga ari wowe ushobora kuba waribwa, uyu nguyu nta kintu yigeze yibwa. Muzehe niwe wibwe njyewe. Njyewe waguhamagaye. Niwe waguhamagaye. Bibye ibikoresho byo ku ishuri. Byo ku ishuri. Umunyeshuri. Nabibonye mbere mutarahagera bana banjye. Wowe ubonye mbere. Mutarahagera. None se muzehe batwibye. Bamwibye ibiki ni wa None se bana banjye, none ko ndeba bashobora kuba babibye ibintu harimo amamashini n'amatelefone menshi mwana wanjye, Cyane. kandi ukaba ntiwari umunyeshuri se? Yego muga. Wari umunyeshuri? Nari umunyeshuri. None se Umwana wabimbwiye? mutoya muzehe. Wabimbwiye se? Nakubwiye ko nibwe, najya nkwitabaza nyine ubingaro bitararenga kure. None se urashidikanya ko wageze mu gicumbi cy'abakurambere? Ese muzehe ubundi Ni icyizere nifitiye ko Nkwemeze se nkwereke ko Muzehe. wageze mu Nyemeza waba gicumbi? unkoreye pe. Muzehe. None se ibyo ndi bugutegeka urabikora mwana wanjye? Ndabikora mubyeyi. Aka gahungu se kakugenda inyuma. Muzehe ngende umunyamakuru. Akigize akavuge akantu Ngende umunyamakuru ndagira ngo ndebe. Kagashanutse. Oya se gushyanuka muzehe tubabarire. Uri akanyabwenge. Oya, oya. Uri umunyabwenge nkanjye se? Oya. Ryarashe ndeba. Mushaka kuzigira njyewe se? Oya, ntabwo. None kuki ushaka kuzishyira Tugerageza hejuru? twereke abanyarwanda niba ibyo ukora koko ari byo, sibyo? Mwana wanjye, aka kantu kazi kashaka kugira n'ubwenge, kagahungu kazagera ikirenge mu cy'abakurambere bacu. Oya njye ntabwo nabikora. Ni agahungu. Ntabwo njye nabishobora. Mwana wa humura Ahubwo tuba urashubije. tugira ngo tugaragaze ibintu ukora. None se nkwereke imbaraga zawe. Ugarure ibintu by'uyu. Ibyo nkutegeka urabikora mwana Ndabikora wanjye? mubyeyi. Mushyire mu gicumbi nkwereke. Ndabikora mubyeyi. Mu bakurambere. None se mwana wanjye, ninkutegeka icyo nkutegeka, numara kwicara mu gicumbi uracyemera? Ndabyemera Ibyo mubyeyi. nkutegeka urabyemera? Ndabyemera. Ninkuca amafaranga urayatanga? Muga nakwishyuye amake asigaye ntabwo ari bunanire. Ariko ni ukuvuga ngo ukimara kumpamagara kuri telefone, amwe nakwatse yo ntahera yabonye, ayandi se wayazanye? Muga wowe nimbona ibyanjye, ayawe ntabwo yabura rwose. Yose ubwo urahita uyazana. Yose ndizera ko ariya naguha ariyo menshi, ariya ntabwo yananira. 85,500 asigaye Yego. urayampa nayo? Mubyeyi. Nkwicaze mu gicumbi cyangwa ko ako kantu kakwibye nkazane? Kazane. Nkashike nkazane nkashyire hariya. Yego, mubyeyi. Nkaza mva nkakarage nunasha nkakarage. Mbere yuko aguha ubanza ubikore. Nkurekera nkurekera. Mbere yuko yamuha ubanza ubikore. Nkurekera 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 nkurekera. Igicumbi cy'abakurambere, icara aha ngaha. Oya, ngwino icara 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 icara, rambya. Nta itaka muzehe. Rambya. Reka n'umu- Rambya kakana ni agashombotsi. Tubabarire. Urasuzugura wowe abakurambere, kakana ni agashombotsi mwana wa. Barakwibye, barakubabaje, barakubabaje. Byarashe ndeba ngewe banyita muganga gakondo gakuta. Uranyumva mwana we? Banyita muganga gakondo gakuta. Muze, garura ibyibwe. Yarashe. Garura ibyibwe. Njyewe? Ushaka umwana wabaye Umva. n'umunyeshuri, garura ibyibwe. Urababaye. Mubyeyi rwose, umva, mashine, telefone, umva, Aka kana kamera, gafite umva, agasuzuguro. mubyeyi. Oya, We ufite agasuzuguro, ni wowe uri kubaza ikibazo nkwemeze. Oya, unyemeze. Ubaza ikibazo Dufashe, nkwemeze. dufashe, dufashe. Mandwa za nyiraka nkwemeze. Dufashe gusa, oya. Ufite Oya, agasuzuguro, muze, nkwemeze. mutubare, mutubare. Hasi, cara hasi, va ku ntebe y'abakora hasi. Ufite agasuzuguro, icara. Cyubahiro cy'abakora, ongera wicara, ureka kwishanura. Uyu mwana niwe ufite ikibazo. Umuntu yakwibye. Yanyibye, mubyeyi. Yakwibye ibintu byose. Wambonye mwana wa? Yego, mubyeyi. None se umwumva ni ukuvuga mu burunguru bw'abakurambere tubanza kugutegeka. Yego. Ibi urabizi? Oya. Ibi urabizi? Oya. None kugira ngo ugeze mu gicumbi, inkono ya nyirakarungu, aya mashyiga se uzi uko bayita? Oya. Ntabwo uyazi. Ntabwo Reka nyazi. ngutere icyuhagiro kugira ngo mbanze nkubwire icyo ngomba kugukorera, si byose mpite nzana n'uwo muntu. Mbese mubyeyi, Akira. mubyeyi, tubabaze kubera icyo mwatumye ku gicumbi kandi abandi baganga batajya babyemera, ni Nta jambo ufite, nta jambo ufite. Reka rata nkukorere icyakoze. Twabazaga ariko- Si wowe wampaye amafaranga? Ni ukuri. Si wowe wampaye amafaranga? Nibyo Hari icyo wampaye? nifuza cyane, Aka mubyeyi. kana Twababazaga, ndakazi. muzehe, twababazaga. Oya, umva mwana wanjye. Yego, mubyeyi. Amafaranga nagutumye warayampaye? Yego, mubyeyi. Njyewe reka ngufashe, uranyumva neza? Yego. Reka ngufashe. Yego. Hajya ngo mwegeze ngo ni iterambere, iterambere riruta ku gicu. Reba, reba mu gicumbi cy'abakurambere. Ngiye nkwemeze wowe, ngiye kukwemeza. Noneho uyu mwana akimpamagara, urabizi n'iterambere no mu gicumbi cy'abakurambere turarifite. Uyu mwana ko ari wowe wampamagaye, wigeze umpamagara ibi ngibi bita ngo bya bindi by'akarande biza, wari uzi ko wa mwana wanjye, wari uzi yuko byagombaga kuboneka? Mwana wa njye nkwemeze, nkuzanire umuntu wakwibye ibyawe. Mubyeyi wawe. Mwuzane umubone hariya. Nibyo dushaka. Mubyeyi wawe. Wakana we, ndumva uri ufite ubuhakanyi Nibyo mu dushaka, gicumbi. nibyo dushaka. Ufite ubuhakanyi mu Abandi gicumbi. baganga Iyi ni imiti yanjye. Batajya bajyana abaganga. Hekenya mpite muhamagara uwakwibye byose. Ntukoreho, mira, hekenya mira, nikamuhamagara. Ndamuhamagaye aka kanya. Mandwa z'abakurambere, nyirakarongoro, ngiye kureba uyu muntu yibye uyu mwana, amwiba ibintu byose, amakamera, amwiba ibintu byose, amwiba amamashini. Biraza koko. Araza. Haguruka, haguruka, tera intambwe imwe, ahita aryama hasi. Uyu mujura urahita umufata hano aha ku gicumbi. Ese muzehe, muzehe, Araza. Njye mfite impungenge, wanyemera nkakubaza? Zaraza koko? Araza, Njye ndamuza. nyemera nkubaza. Ndabibwirwa n'iki se, muzehe? Araza, Ibikoresho uramubona. batwaye byose turabibona? Byose, byose. Buretse mbanze ntere indago zanjye. Zitere vuba turebe. Ntere indago Turebe ibintu zanjye. kuko ukora niba ari ibintu turebe rwose. Muzehe, byose arabizana, mashini zikirimo, kamera zikirimo, écouteurs, byose arabizana. Nta byagurishije birimo? Byose biraza. Nta birimo yagurishije? Byose biraza, urabibona. Yego, mubyeyi. Byose biraza ku mbaraga zanjye. Yego. Wowe wibye uyu muntu, vayo hano. Reba, agiye guhinguka hano, yaje, agiye guhinguka hano, agiye guhinguka aha, byose arabizana. Mana we, umubyeyi barabye. Arabizana, arabizana. Bireze byanjye. Arabizana. Kuramo, kuramo. Mana we, ntabwo bishoboka. Reka ndebe ko ibyanjye byose bikiriho. Birabyibye, mana we. Reba umusore nkanjye, walayi ndazira kwibona. Mana we, mumbabarire, ntabwo nzongera, mbabarira, mbabarira. Dore ibyawe ngibyo. Yarashe, reba, naravuye kwa nyirakarungu Mana we, Na batiri. mbabarire, ntabwo nzongera. Byose birimo, mubyeyi, byose birimo, byose birimo. Icyerekezo, mana, mana, mana we. Cyane. Yuuu. Wakana. Ih, mana we, birarenze, amabyeri marenze. Mana we. Murebe wa mwana wowe wanyishyuye yanjye. N'uyu. Ese muze uyu muntu N'uyu yaraturutse mubyeyi. Aturutse. N'uyu watwibye. N'uyu. N'uyu mubyeyi. Muhane se ndangize ubuzima bwe cyangwa Oya mubabarire? mubyeyi, n'uyu urangiza ubuzima bwe. Mubabare. Cyambere nuko mbonye ibyanjye. Azongera. Mbabarira. Muhane arangize. Oya, mubabarire. Mbabarira, ntabwo nzongera. Ariko Mana, kuki kwibara ibi? Wabibonye ko bari Kuki bibi? kwibara ibi? Wabibonye? Mana, wajya undinda kwiba umusore nkanjye kweri, ndimo ndazira kwiba. Mubyeyi. Amafaranga yanjye 85 bisigaye n'amagana Mana we. atanu. Urabizi. Ah, birimo biranya we. Turagatsindwa n'Imana. Mumbabarire, mumbabarire. Hari ibintu ufite mu mufuka wowe wagira ngo. Telefone narayizanye, mashini ndayimuha, ibintu byose narabimuhaye, nta na kimwe. Ariko Mana, wambabariye, ntabwo nzongera, reba kwe. Umuntu nka bro wanjye koko warunyibye koko. Wambabariye sister, wallahi nanjye n'inzara iba yanyishe, n'inzara iba yanyishe, n'inzara iba yanyishe. Shenga umutwe hamaho, urahava ariko jyewe mbitegetse. We mukobwa, mwana muto, we mukiri umwana w'iterambere ry'amashuri. Genda umutegeke icyo ushaka nawe, ibintu byawe umva aguhe n'amafaranga watanze yose. Shinga umutwe, icara hasi nawe untegeke ibyo ngutegeka byose. Muze ndemeye, genda akantu nakagura pe. Mubyeyi. Musa Hari ababyeyi benshi bababaye. Arahumeka, ntacyo yaba muzize, nta kintu yaba, ntacyo ashobora kuba ubu ngubu. Ntabwo nzongera kwiba, mumbabarire. Ni bibi no mu buzima, ntabwo bizongera kuri jyewe. Ese muze? Mumbabarire. Muze. Banambe ibikoresho byose bishyira Muzehe. ahibye. Muze. Bishyira. Mashini, Muze. kamera ya telefone, Ceceka. mikoro Ibyo nibyo yibye natwaye. byose wakana se wahakanaga? Mumbabarire. Shyira hasi. Mana, None baga kuki ari kwibara ibyibwe? ibi koko? Nta bindi bintu Ubu ndi ukura. kumva imbavu ahantu hose ni waba wabyo ndi kubabara. Bene yawe. Mana we, mumbabarire, ndi kuvunika. Yewe. Genda, umuntu umaze imyaka 7 yarabuze urubyaro, ntacyo bamufasha. Mumbabarire, ntabwo Warabuze nzongera. urubyaro. Mumbabarire. Mubyeyi. Warabuze Nyakubahwa urubyaro. muganga, rwose ntabwo Aba bana nzongera. bagahita batandukana kubera Mumbabarire, ntabwo nzongera Imyuka nyakubahwa. mibi. Yego. Njyewe uzi ikintu mvura? Abacana inyuma. Njyewe ntega amatwi nkubwire ibintu Bwumvikane mvura buke. mwana wanjye. Mubyeyi, tubwire, tuzane abantu bababaye benshi. Hari abenshi bababaye, njye ndebe najyaga Njyewe uzi ikintu mvura? N'umuntu wa mbere ahagana uyu. Ngaruza ibyibwe, Yego. abacana inyuma abandi nkabagaragaza. Yego. Uranyumva neza wa mwana we? Yego mubyeyi. Abagabo baca abandi inyuma abagore babo nkabagaragaza, abagore baca inyuma abagabo abagabo nkabagaragaza. Uranyumva? Yego mubyeyi. Nkatanga ubutunzi, uranyumva? Nkatanga ubutunzi. Iwabo wabyo ndi gupfa. Nkatanga ubutunzi. Mana we. Washaka amamiliyoni ugatera imbere, aha ni mu gicumbi cy'abakurambere. Yego mubyeyi. Kwa muzehe. Utanga ubutunzi ko Kwa muzehe Gakuta. Utanga amafaranga kugira ngo umuhe ubutunzi bisaba iki? Kwiba ni bibi. Icyo bisaba, ngutuma amafoto 2, uri kunyumva? Amafoto 2, amafoto 2. Nkuko wabimbwiraga. Sibyo nagukoreye? Amafoto 2, sibyo nagukoreye? Urakoze pe. Uracyashidikanya? Ntabwo nyishidikanya, Aka kana nabonye. kashidikanya, wabibonye? Ngiki igisambo cyawe cyakwibye kizanye muri Gakuta. Akari kabazo ka nyuma: abantu baganga babiyitirira bakarya abantu amafaranga, ubavugaho iki nkawe nk'umuntu ubikora? Abo ngabo ntago baba bakora ibintu byo mu gicumbi cy'abakurambere. Njyewe imandwa zanjye nazihawe na ba gakondo. Ntabwo Ba sogokuruza nibo bazimpaye. Abantu bari i Burayi badashobora kugera mu Rwanda hano, wabafasha iki se? Bari mu Rwanda? Bari i Burayi, mu bihugu bya Barampamagara. Ese ntabwo ujyayo muzehe, cyangwa Barampamagara. ubazana hano ku gicumbi nabo? Barampamagara hano ku gicumbi. Aya mashyiga wayabonye? Ubafashe. Nkigiranya ku mashyiga yanjye y'igicumbi cy'abasogokuruza, niho uyu muntu bita Ndasaba imbabazi. muzana ibyo ukeneye byose, muzana nkikora ku Umuntu uri muri mashyiga. Amerika yagera hano gute se kugira ngo? Araza, ntumaho imbaraga zose akaza. Ese mubyeyi. Byose Mubyeyi. ndabikemura. Ko ari umushuti wawe. Nkigusiga dore aka kantu, nkiguha kurya byose, mpita ngaragaza iki gisambo. Ese Ntaraguha mubyeyi. kurya nkigusiga. Mubyeyi, Ntabwo ko ari umushuti wanjye batwaye ibintu byose byo mu nzu, wamusaba angahe ngo nawe nzamuzane? Ubundi bibyinire. Yego byose. 121,500 ndabigukemurira, ama 100,000. 500, agasigara 21. Niyo mpanyuma maje kumwicaza nawe uzajya ubanye. Abibwe moto, muzehe, abibwe amamoto, abibwe amatungo. Byose ndabikora. Kuba bitaragira igihe kingana iki? Iminsi 3. Irenze ntacyo. 3. Iwabo ndimo Iminsi 3. Iyo bimeze nk'icyumweru. Iminsi 3 yambwiye icyo kibazo ndabikemura, niyo byamara umwaka. Karimo arababara. Umusaba imbabazi, umusaba imbabazi. Ibyo nashakaga. Icara hariya hasi, icara hariya hasi, ndakubabariye she she. Kwiba ni bibi. She. Mbaye muzima. She. Awi mana we. She. Dore za boro nari naratwaye. She. Yindi kumva ndimo ndatitira, noneho nta nubwo nanazikora. Uzifata. Oya oya. She. Kiragiye se? Aragiye. Ish. Buriya ibyo birarangira, aragitekera abe muzima, abe muneza. Nabe muzima, ariko ntazongera guhemuka. Yamusabiye imbabazi. Akomeza hari abantu yaba bambabaza, abantu babiyitirira, ngiye barambabaza pe. Bariya Bigira bantu bagakanga kandi batavuga. Bariya bantu Wamara babiyitirira. kumuha amafaranga nk'uko uyu mwana yaguhaye, ugahita kuriho telefone. Ni benshi. Bagiye baduhemukira kenshi rwose, ni kenshi bagiye baduhemukira pe. Umva, murebe isura yanjye, ryarashe. Wabibonye, ni umusaza rwose. Ryarashe ndeba, ryarashe ndeba, ndi umusaza w'ikijana w'iterambere, kandi ibyo nkora jyewe, umva, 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 njyewe wa mwana urashidikanya? Oya. Hari ikintu ubura muri byo? Oya, nabibonye. Amafaranga yawe wampaye, hari ikintu nengaho cy'ubutaka? Ahubwo bya 25 byanjye kubikohereza kuri telefone. Turangizanye. Turangizanye. Muze, nk'uyu muntu aguhaye amafaranga nga make yandi akaba atabasha kuyaguha, akakwambara, bigenda bite? Wakambara imandwa zawe ikakundura wowe sha. Ntabwo bishoboka. Umva. Ese muze Wagenda ku rucucu ukajya ugendesha umutwe. Wari wabona uko imodoka igendesha amapine ane? Wowe ugendesha umutwe, uranyumva? Muze, ko mfite umuntu wahemukiye, ntabwo ngewe nshaka kumusabira igihano gikomeye, ntabwo wakimuha? Wangiriye N'uyu nabi. nguyu yababariye uriya, ndongeye mukize mu buzima. Ndashaka kugirira umuntu nabi wahemukiye nawe. Uwaguhemukiye Yarahemukiye ni cyane. uburenganzira bwawe, uzaze ubinsabe, ubwire icyo bisaba, uranyumva neza? Nzabiguha. Abari muri Amerika barampamagara, Kenya, Tanzania, i Burayi bwose barampamagara, mu Bushinwa. Ubafasha bibereye iyo bari? Bose ndabafasha, uranyumva neza? Bose ndabafasha. Wa mwana we, uri umwana muto, urabona ukuntu waroboza ubuzima bwawe buguteza imbere, wiga ubunyamakuru, wa mwana we. Yego. Mbega abana babasa. Muze, izi nimero zawe tuzishyire kuri iki kiganiro. Inomero zanjye muzikireho, n'ubusanzwe zinabaho. Zibaho, natwe turashaka kugishyira kuri iki Barampamagara. kiganiro, natwe Niho tubonye. nazikuye. Barampamagara, nturirwe uzishyiraho, barampamagara. Njyewe ndi muzehe gakondo gakuta. Umuntu uri hanze araguhamagara ukamufasha yibereye iwawe. Arampamagara, Abaye ndamufasha. ashaka umutungo ari hanze. Iyo musabye icyo ngombwa akakimpa, njyewe ndabimukorera ariyo. We icyo musaba iyo akimpaye, musaba amafoto 2, impapuro 2 z'umweru n'ikaramu y'umutuku. Iyo abimpaye mbikorera iwe, yashaka muzana no muri gakondo. Ntawe nakuzanye, warashidikanyije nubwo wanyishyuye. Nashidikanya mvuga turi Hari icyo uburana, wa mwana nk'abandi, we? ariko Komeza ubuzima bwawe, hehe n'ubujura, ndabica. Muze, umuduhano byacu tubibonetse n'uyu mwana nshuti yanjye, reka twigendera ukube ku gicumbi cyawe, wakire abandi barwaye hano. Ngiye mbona abantu bari mu nzu bayabye hariya, ni mu nzu muri saro, ugume ukore akazi kawe tugama. Kukuzana aha ku mashyiga ya gakondo, ya gakondo, uri kumva? Iyo nkuteye icyuhagiro mbanzanye imbaraga zanjye, uranyumva? Muze, abantu, hari abantu bajya gukora ubukwe bugapfa, ugasanga ngo umukobwa n'umuhungu bagiye gukora ubukwe bugapfa ku munsi wo kubaho, urumva bugapfa, cyangwa umwe muri bo agapfa akitaba Imana. Uragera bikora? Ndabikora. Hari abantu babuze urubyaro, hari abantu batagira gahunda zo kuba batera akabariro. Ngira ngo nabyo wabishobora. Yego, abakobwa Nongera usanga umukobwa ni mwiza cyane ahantu hose, ariko usanga ntabasha kuba yatera akabaro neza, ugasanga icyo kibazo. Ndabikora. Usanga uyu mukobwa afite ikibazo nk'icyo ngicyo, cyangwa se niba anagifite nabwo. Uyu ikibazo yari afite yanyishyuriye ntabwo ari icyo. Icyo muri iyo yabonye ashaka ahita aseka, yari yaje yarakaye none Ibyanjye aseka. nabibonye. Nibyo Ahubwo nzakuzanira nibyo nabyo ahubwo umva. benshi bafite. Icyo kibazo nacyo uragifite. Nanjye Ni benshi pe. Oye wa mukobwa Ikibazo ngo uracyo uragifite. n'amavangingo Njyewe ntacyo ndayongera. mfite, ariko Umugabo mfite akanezerwa. umushuti wanjye. Uri kumva? Wowe uriseriye. N'amavangingo ndayongera ngo umuti hakongera n'amavangingo, umugabo akishima. Ndamufite. Ndabikora. Ese umucanga wa dogita ko mufite umushuti wanjye wihuta? Urayafite? Uwo mudogiteri. Ni 35,500. Ariyo mubwiye. Nakongera kujya uvubura amavangingo ngo umuti umugabo akishima, uranywa. Hanyuma se muze umugabo uragize nk'inkoko se isake? Uwo mugabo urangiza nk'inkoko. Yego. Nk'inkoko ariko ukagira gutya ngo nko kubita. Nko kubita. Ibyo ngibyo azirika isaha yose. Ariko ni 71,500. Yambaye gatanu. Guha imbaraga. Uwo muti nkaguha imbaraga byose. Reka rero njye nigendere, si wayabonye ko telefone ireba neza? Nayabonye. Ubwo rero Mukobwa mwiza, nayabonye. Wowe ujye ubabwira ntibakashidikanye. Yego, mubyeyi. Nayabonye. Kandi murakoze cyane. Tuzagakora tuzanye n'abandi bantu, ngewe ndemeye. Nzabazana mubyeyi. Narumwemera gato ariko. Murakoze cyane. Ibihe byiza. Kaninywera agatabi. Murakoze bana banjye, ntimugashidikanye.